Wenda nareba n'amazi yo yayo, amazi baremo mwagaheka. Amazi ahubwo narimo ya ubu ngiye no kuvoma, mwana we, ngaho ngiye no kuvoma, undebere nawe ibibazo byo muri ubu ngiye no kuvoma koko. Reka nsige nemetseho hano, ubu ngiye kuvoma. Wowe uzindukiye ahangaha uje kubamaritse kumaritse? Nanje kurambara ubukeye. Mbara ubukeye se mureba hehe? Hano se si mu rugo iwe? Kuva ryari? Kuva nazi umudamu wese. Kuva nazi iwawe nkamubura, n'iyi saha n'uyu munota ntabwo aragera muri uru rugo. Nose kutama karibu mu Karibu iki? Nzi iwawe warayimpaye, warayimpaye ra, iwawe warayimpaye. Mana yanjye, siko wahindutse madamu. Nahinduka? Simwe mwampinduye. Akazana wowe nuko Simwe musigaye mumeze. mwampinduye se? Nuko musigaye mumeze. Mwarampinduye n'umuhungu wawe mwarampinduye. Nta n'isoni se, isoni ziki? Njye nagira isoni zo mu rugo rw'umwana wanjye? Umwana wawe atahawe kuva ryari isaha? None ko nduzi usigaye ugurisha Ntabishege. Wahinduwe n'iki madamu? Ntabishege, ntahinduka, simwe mwamhinduye, simwe mwamhinduye. Umuhungu wanjye yarashatse. Mpinduye imirimo yose ubundi Habe no kuyikora kunyicaza hasi. Ntabwo nshaka kukwicaza mbese, ahubwo nigire kwivomera. Ega bakazana buba, bakazana buba. Uramba umuvuba mwica. Abana Hato nawe. Ni amahoro. None se Amakuru yawe? Amakuru ni meza. Kuba watanye uvuye he? Mvuye kureba umuhungu wanjye mbara ubukeye he. Umuhungu wanjye mvuye kumureba mu rugo, none umugore aramu imba mumpishe simbizi. None se ngiye ko nashaka kunyihera akazi, nari mvuye hano, dore ahangaha ni ngewe wahakoze ntara hirya. Njye nta kazi ntanga pe. Nta kazi ntanga. Ahubwo nzi njye mvuye hano hirya rwose byancanze, nta kazi mfite. Mvuye hano hirya rero kureba mbara ubukeye, umugore warantuka. Umugore warantuka, ubu nataye umutwe, yantutse rwose, ubwo aranamumpisha habe no kunyinjiza mu nzu. Nicaye ku irembo, mpagaze ku irembo, ubundi arantuka, mbona akubise ikibuno agiye kuvoma. None se mbara ubukeye, nijoro twari turi kumwe na wa mugabo pasiteri. Ukuri se nibyo? Byabanda. Nanjye ubu ngubu nibwo nari ntambitse ngiye kureba ko yaramutse amahoro, twari twasangiye icupa. N'ubwo Ndabasiga. Aramumpishe, wasanga amumpishe simbizi. Mbese Ese wowe ubwo araguha akariho ko nduzi? Kazana we se hari icyo muka? Nta kintu dupfa. Nta kintu dupfa rwose, ntacyo nzi. Ariko arantuka, arantukuza, arantuka, arantukuza, mbara yaguha akariho. Dore mbonye ankubita ikibuno ajya kuvoma, ubwo nanjye mpita nigiza arakuze. Ko bibabaje. Cya birababaje rwose. Mbara ubukeye waba imba waramubonye se uba aramumpishe? Nijoro namusiganye na pasiteri Byarabandi, yari utuntu ngiye Ubwo kureba. rero Nicyo umbereye kintu. intwari wajyayo ukareba koko, ukareba yuko ahari, cyangwa yenda umugore we arakwakira akubwire neza. Simbizi. Reka ngende mbanze menye ayo makuru. Yego, ngaho genda uzaba umbwira. Waraturinze, warakoze kuturinda, kuturinda, waraturinze, warakoze kuturinda. Ariko agashu kanjye arashaka gutakara. Oya. Ushaka kunsaba se? Tanga usuhuza ariko singuha. Ntubibona se? Ni amahoro nyine. Amahoro pe. Yabara abandi se ari mu rugo? Byabara abandi ntubimbaze, ntabwo jyewe mbizi, sinzi ibyo ari byo. Banivuye kwihahira agashuko guharahara. Ubu byabara abandi ageze ku rwego noneho icupa asigaye anaritumiza mu rugo. Ritaryoha se hari iryo yenga? Hari iryo yenga? Mbwira niba ryenga. Mbona se nawe n'ubundi usigaye umurusha kure. Ibyo bitwaye iki? Kagwa kararyoha. Wumva nta Ntacyo kintu bitwaye. bitwaye? Kikize ntawe na kimwe. Pfa kuba mbasha kukagura nkanahaha. Ntacyo bitwaye. Ugiye gutekera abana? Ndagiye. Ngaho ugenda. Ndagiye. Uragenda. Ngaho genda nyine, ubwo se ashobora kunyaka. Ngaho ugenda. Genda. Uturinda waturinze. Baba, mbega ibya kuri kupakupa biri hano, ni akazi pe, ni akazi gakomeye umuntu atanashobora. Wabonye akazi kaba aha ngaha ra? Akazi kaba ngaha ni kenshi, gusa uza ko umuntu akora ngo akarangize. Ntabwo yakarangiza. Nabikubwiye uratinda. Ubwa mbere nagize ngo urimo kumbeshya, none singeze ahantu hose ngo ntacyo kimwe gikuze: ibyombo reka reka, gukoropa reka reka, guharura hano ho hari hamaze gutangira kuba mu kigunda. Ubuse mwari kuzaba mubigenza gute? Gusa wari kuzajya umesa, ukakoza ibyombo, ukarera umwana, ukaza no guharura koko ntabwo wari kubishobora pe. Ariko nyine kuva mpari, reka njye nkufasha nyine turebe ko nyine bwakira, tukareba uko ibyo bintu byakomeza bikagenda. Naho ubundi pe, nyine ni Inzoga bakisinda, noneho papa wiwe arara ku gasozi, mama wiwe apfa gutaha yagiye mu gitondo, akazana inzoga, akaza yasinze. Sha, biba bibabaje pe, biba bibabaje, ariko pe ntawabona uko yabivuga pe, kuko birenga n'umuntu pe. Gusa ubu ngubu mama araza aryamye. Muraza nijoro ataha asinda. Agasinda koko sha. Ariko da reka tuze gutegereza turebe igihe atahira, icyo nshaka kureba. Uraza kureba ibyahangaha. Uriya ni umumeri se cyangwa ni akari? Yesu we, biriya nibyo wambwiraga? Tubibona. Ariko biharanira. Sha, buriya ni rero wabimbwiraga ntabizi, kumbe ni kuriya byaba bimeze. Kuranjye ngenge wanjye nakuretse ndiyemeje. Ese mwana wa waje ryari? Ese ni wowe? Hano urabona ari nde se? Wowe wabaye uko nguko? Se mwana wa, nta nubwo usuhuza nyoko? Reka ntabwo njye nasuzuma umeze uko Kubera nguko. iki? Kubera umuntu wasinze, reka reka. Usinda se sinda iki? Utazi n'aho ari, njye nkamusuhuza. Ubwo ni ubugoryi bukurimo. Reka, Jyewe ntabwo se ari ubugoryi jyewe burimo. nasinze, nabajije kuzana agacuma kanjye. Reka, reka, N'ibyo mpashye ni wowe undandase, ni wowe ungejeje aha. Ih, Wasinze. Nasinze jyewe. Ahubwo uzi nawe uri butahe. Kuki ntahazi? Reka reka. Ni wowe ungejeje aha ngaha. Reka reka, ntaho. Aya, genda genda wowe. Ya baba we sha, ntabwo nari nzi ko bimeze gutya. Ubu buriya wabimbwiye ugira ngo urambeshye. Mwanganiriye none. Ya baba we sha. Jyewe ntabwo nasinze, njye ndi muzima. Wabimbwiye njye hata ngira ngo urimo kumbeshya, nanjye ubwanjye ndabyoneye. Ahubwo ubu njye Ubonye ndumiwe. iki? Ibyo ubonye ni ibiki? Ndumiwe pe, ntabwo nari nzi ko byamera gutya. Umuntu agiye ku ishuri musiga atanywa inzoga, mubaze rero ahantu byaturutse. Inzoga, inzoga se ni icyaha? Nta cyaha kirimo, icyaha ni iki gukoresheje we? Akira wowe. Iyi sho ijyane. Ugende muyiteke, mwayitogosa, mwayihekenya, mwayinywamo amazi, igihe ntibindebe. Uzi ko nta na kimwe dufite, ni amavuta, ni amazi, ntibindeba, ntibindeba. Ahubwo se naramukaje nta kintu cyo kuyisha, usanga nitaye maramba. Ibyo nta mubibaze so nawe azigira icyo azana, ahubwo naza nta n'ikintu azanye cyo kurisha izi mboga, arambona arasanga nijugunyamo icupa, ahita mbona. Ese ubundi ndacaye manuke nywe, ariko reka nce n'aha mu gikari, nayo ni inzira. Ese ko wumva ubyibazaho, urabyibazaho nasinze? Ntabwo nasinze, genda muzima. Agacupa keza, agacupa. Sha, ubu ngubu ko niyo mbimenya nkigumira ku kigo. Agacupa kanjye. Reka njye kure aho guta nihonda hasi, kuko ndabona ahubwo. Waraturinze, warakoze kuturinda, kuturinda, waraturinze, warakoze kuturinda. Ariko agashu kanjye arashaka gutakara. Oya. Ushaka kunsaba se? Tanga usuhuza, ariko singuha. Ntubibona se? Ni amahoro nyine, amahoro pe. Yabara abandi se ari mu rugo? Byabara abandi ntubimbaze, ntabwo jyewe mbizi, sinzi ibyo ari byo. Baniveye kwihahira agashuko guharahara. Ubu byabara abandi ageze ku rwego noneho icupa asigaye anaritumiza mu rugo. Ritaryoha se hari iryo yenga? Haryo yenga? Mbwira niba ryenga. Mbona se nawe n'ubundi usigaye umurusha kure. Ibyo bitwaye iki? Kagwa kararyoha. Wumva nta kintu bitwaye? Kikize ntawe na kimwe. Mfa kuba mbasha kukagura nkanahaha. Ntacyo bitwaye. Gutekera abana. Ndagiye.